Susuruka. Reka tubifurize gukomeza kugira igitondo cyiza kuri mwebwe mukomeje gutega amatwi radio ishingira ivugira ku murongo wa FM 107 n'ibice bitanu. Tubaye ikaze mu kiganiro Susuruka, ikiganiro rero cy'uyu munsi tukaba tugiye kwibanda ku rubyiruko. Nge tugiye kubana nitwa Bizimana Desire. Nange twizeye Imana Katonda Anastase. Iki kiganiro kigiye kwibanda ku ngingo igiriti impuruza ku rubyiruko rukomeje kwandura virusi itera sida. Ino nsanganyamatsiko yatoranyijwe nyuma y'uko urubyiruko rw'u Rwanda ruri hagati y'imyaka 15 na 24 rwatabarijwe nyuma yaho imibare yerekana ko ari rwo rwandura virusi itera sida kuruta abakuze. Birumvikana imibare y'abanduye sida itangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC igaragaza ko abanduye kuri ubu ari 2,333 bangana na 3%, abafata imiti igabanya ubukana akaba ari 94%. Nukubera iki kuri uno munsi urubyiruko rurimo kwandura cyane virusi itera sida? Niyo mpamvu muri studio dufite abatumirwa ndetse tunarebera hamwe icyakorwa by'umwihariko hano mu karere ka Gicumbi ariko n'ikibazo kiri hirya no hino mu gihugu. Reka twakire rero abatumirwa bacu. Turi kumwe na Anastasia Kantarama ashinzwe ubujyanama ku gufasha abantu banduye virusi itera sida uko bagomba kwitwara mu bitaro bya Byumba. Tubahaye ikaze mu kiganiro. Murakoze. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Basesa Yose Tresfor, numuhuza bikorwa w'inama y'urubyiruko mu karere ka Gicumbi. Tresfor, tubaha ikaze mu kiganiro. Murakoze. Murakoze cyane. Hanyuma dutangira ikiganiro du mwanya na Anastasia Kantarama. Mwebwe mubona ari impamvu urubyiruko kuri uno munsi rwo rurimo kwandura cyane virusi itera sida? Murakoze. Muri rusange ibyo muvuze n'ukuri nk'uko imibare mwanayitangaje. Urubyiruko muri iyi minsi niba ari iterambere usanga bagendera mu bigare. Ibyo bigare bikaba bishobora kubakururira ibyago byo kwandura. Navuga wenda kujya gukoresha ibiyobyabwenge, kujya mu nzoga. Ibyo byose rero babijyamo nyine bigatuma bagira ibyago byinshi byo kwandura. Bihagaze bite kubijyanye n'urubyiruko rubagana ku kwipimisha? Ese mubona ubwandu mwebwe ubwanyiyo murebye kuba bagana nka hano mu karere ka Gicumbi ku bitaro bihagaze bite imibare? Nko mu bitaro bya Byumba twakira abantu baje gushaka ubufasha bwo gufata imiti igabanya ubukana. Muri uko kwipimisha rero usanga muri make urubyiruko rubifitemo imbaraga nkeya, wenda hari batinya ko kumva ngo se nsanze naranduye. Ayo makuru rero ukabona akenewe y'uburyo bakwitwara. Trustfield, urubyiruko kuki muri no minsi rugaragara ko arirwo rurimo kwandura virusi itera sida nkamwe mu bana narwo munsi ku munsi, murabona habaye iki? Murakoze. Mbere yuko ngira icyo mvuga, nabanza kubashimira radishingiro kuba mwatekereje iki kiganiro cy'ubukangurambaga mu rubyiruko. Ngarutse ku kibazo rero warumbajije, impamvu urubyiruko rufite umubare munini w'ubwandu, ahanini ni ukwirara. Ni ukwirara. Bamwe bakumva ko batakoresha agakingirizo, abandi bakumva ko bakwiye kwishora mu ngeso mbi z'ubusambanyi, bamwe bakumva ko batajya ku bigo nderabuzima ngo bipimishe. Ariko ibyo ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Urubyiruko nitwe imbaraga z'igihugu, nitwe mizero y'ahazaza, nitwe igihugu gitezeho amaboko. Tugomba kugira ubuzima buzima butazima. Ubwo buzima rero kugira ngo tubugire nuko tuba twirinda virusi itera sida, tukirinda ubwandu bwa sida, kugira ngo tuzabashe gukora iki gihugu cyacu dufite ubuzima bwiza. Icyuho gituruka he mubona biterwa n'iki? Warutubwiye uti bishora muri ubwo busambanyi, ariko impamvu nyamukuru ituma babyishoramo ni ukudohoka kw'ababyeyi. Ikibazo ni ikihe? Mpamya ko impamvu ni nyinshi. Impamvu ya mbere nkeka ko hari abagendera mu kigare, ndetse
ntibamenye amakuru niyo mpamvu turi hano kugira ngo dukore ubwo bukangurambaga abantu bamenye amakuru abantu be kugendera mu kigare bumve ko igihugu kibatezeho amakiriro igihugu kibatezeho amaboko be kwishora mu ngeso mbi ahubwo babashe gukorera igihugu cyacu bafite ubuzima Namwe bajende mushobora kuduha ibitekerezo byanyu mushobora kunyura ku butumwa bugufi kuri 073-5571-0222 ni ku butumwa bugufi ndetse na kuri 078-9551-811 ushobora kugira kuri Facebook na Twitter kandika mu radio gasika kanyishinyura gasika kanyijana karindwi gashyira akadomo gatanu gasika kanyefm reka twumve rumwe mu rubyiruko twaganiriye rugaragaza ko rufite imyumvire itandukanye kuri virus itera sida hanyuma turagaruka mu kanya twumva n'aba turi kumwe muri studio bagira icyo bakomeza kugenda batubwira nge nawe n'umusore ancukisha amafaranga arangije amagihumbi nenje ndamubwira ati koresha agakingirizo arangije arambwira ngo kurira abamba mu ishashi ngo ntago bijyo nuko nyine turabikora turangije kubikora anerinda amajije kunenda inda imaje kugira ukwezi kumwe ndabimubwira arangije arambwira ngo njye kuyikuramo ndabanza ndamujisha nyine ndamubwira ngo ntago byashoboka arangije arambwira ngo ejo nka saa munani ndagusubiza saa munani mpamagaye nimero ye barambwira ngo ntagishoboye kuboneka na n'isaha ntabwo yari yamamagara hanyuma se nyuma y'uko guteye inda ntiwagize ubwoba ko yaba yanaguteye virusi itera sida ubwoba narabugize ndahangayika nshaka kuyikuramo njya hariya kureyeri nyine ngo bayinkuriremo bantuma ibyangombwa byo kuri polisi ndabitandura ndavuga ati uwanjye rurarangiye ngiye kwiyahura nuko rero nza kujya ku muvuzi wa Gihanga angira inama nuko ndiyakira nyuma yanjye kwipimisha bakabona umwana ameze neza bakambwira ko ndi na muzima ujye kwipimisha se ntiwari ufite ubwoba nago bwabura wumvaga umeze uti numvaga nyine muri njyewe kwiyakira byaranze sida ni inzira na sida ibaho iyo witwaye neza utuje nyine nta kibazo afite n'umuntu nta kibazo wagira na kimwe nukuri nuko kicyo uvuga ngo sida ntibaho nisibahite ntabwo umuntu ugomba kwitwara neza niwihebe nta muntu utarwaye sida umuntu wese umupimye wasanga afite indwara kandi sida rero sida yishe ndubundi nukuri ntabwo ngo beshye ubihera kuki se mbihera kuki njyewe nkanjye nk'urugero nakwera nkanjye weya sida tuvuga ngo iva mu busambanyi wenda nasambanye n'umwana mutoya n'abarwayi nzi umuntu urwaye sida amaze imyaka 45 nge nangiye gusambana mfite imyaka 15 n'abantu barwaye sida kandi urya imiti n'ubundi nta kibazo n'ubundi ntacyo nta na kimwe nta n'uwandi kurusha imbaraga kandi mbese uzare nk'umuntu muzima wenda nk'umuntu muzima n'urwaye sida usanga umuntu urwaye sida n'umuntu muzima ahubwo umuntu urwaye sida ari we muntu ugaragara n'ubundi uheruka kwipimisha azona nipimisha ibikibundi byanjye komba mbiza ubundi njyewe ukuntu mbibona impamvu urubyiruko rutinya kwipimisha ahanini usanga ruba ruri gutinya kwishyira mu kato rugatekereza ati nsanze naranduye kubyakira byangora cyangwa se nsanze naranduye na ibyo nateganyaga byose byaba bihagaze ugasanga rero babyihorera kugira ngo n'ubundi batiha kato batihungabanya muri bo aya mba mbona bidakoye kuko n'ubundi iyo umuntu amenye uko ahagaze abona uko yitwararika n'uko yirinda wowe se uheruka kwipimisha cyane rwose mperuka kwipimisha vuba cyane ujyayo wumvaga umeze ati nagiye meze neza kubera ko nari niyizeye nagiyeyo mu buryo bwa kuruwa ruje n'ubundi ndi gutanga amaraso kandi urabizi babanza kureba uko uhagaze niki none wakangurira urundi rubyiruko kugira ngo rujye rwipimisha urubyiruko narukangurira kwipimisha ku cyiza cyo kwipimisha iyo umenye uko uhagaze bigusaba kwirinda no kwitwararika ntago wakwishora uko wiboneye kukuba wiyizeye uteganya ati nishoye uko niboneye ubuzima bwanjye naba mbushyize habi niyo mpamvu rero ndukangurira kwipimisha tumaze kumva rumwe mu rubyiruko urunguru rero kaba ari urubyiruko twavuga ko ruhagarariye indi myumvire ya rumwe mu rubyiruko ruri hano hanze ahangaha kanyenekereza ko na muganga ari buze kudufashaho kuko nk'uyu muturage aravuga ati njyewe uru rubyiruko aravuga ruti njyewe igihe maze nabonye umuntu bambwiye ko arwaye sida imyaka 45 irashize kandi mbona akomeye ubwo rero njye ibyo bituma
fata umwanzuro ko sida ntayiba hari ikintu cyo kuvuga ngo urubyiruko harimo abagaragaza urumva arabagwa mu mibonano muza bitsinda idakingiye harabagikire insa virus tera sida ndetse hari n'abafite imyumvire myiza nabo barahari duha umwanya Anastasia kuri uno munsi kuki hari abajeni bagikerensa virus tera sida tugarutse kuri iyo myumvire rero yabo bantu mwaganiriye ni ukuvuga ngo umuntu utekereza kuri ya nyine ahuye n'abandi bajene urumva aho yabajyana kandi abajene bumva cyane abantu babashuka ntago bacyumva inama ni ukuvuga ngo rero birakwiye ubukangurambaga burenze leta y'u Rwanda minisante rakangura rabisi rakangura onije zirahari zikangura ariko ubukangurambaga bwagakwiye kuba bwimbitse cyane hakarebwa uburyo ahantu abajene bakunda kugaragara mu tubyiniro mu mikino ibyo bitabira ntashobora kujya nko ku muganda namwe mujyayo ngo uzahasanga urubyiruko cyane ube wabaha izo message ariko mu materaniro mu mikino aho ngaho hagakwiye kujyamo imbaraga hakaboneka abajene bigishijwe babana n'iyo virus tera sida biyakiriye bafata neza iyo miti bakababwiza ukuri ko virus tera sida irahari irinjira ntisohoka kandi kubana nayo neza nabyo birashoboka bwe rero numva ko ubwo bukangurambaga bukwiye gusumba uburiho barakorwa koko ariko hakwiye kurebwa uburyo bajya muri izo kwe babonekamo muri hahandi bigare bibajyana hanyuma hagatangwa message zibakangurira kwipimisha nta muntu urinda atazi uko ahagaze yazi uko ahagaze amenya aho ahera yirinda hanyuma reka tugaruke ku rubyiruko nkamwe nk'urubyiruko mugira uburyo mujya muhura mugakora ubukangurambaga cyangwa no gushishikariza urubyiruko kwirinda virus itera sida murakoze ubwo buryo buriho bwo guhuza urubyiruko kugira ngo dukore ubwo bukangurambaga bwo kwirinda virus itera sida ndetse no gushishikariza urubyiruko kugana icyumba cy'urubyiruko kiri kuri ku bigo nderabuzima bitandukanye ku kigo nderabuzima haba hari ikigo cy'urubyiruko aho umuganga aba yiteguye kwakira urubyiruko akarugira inama ndetse uwabagize ikibazo akanamufasha ubwo bukangurambaga rero turabukora tubukora duhurira mu mikino ndetse hari icyo mugenzi wanjye yaravuze ngo mu muganda urubyiruko twitabira umuganda ku buryo buri hejuru ku buryo nabwo turuheramo ubutumwa cyane cyane dusigaye tugira n'imiganda idasanzwe y'urubyiruko tugaruhuriza hamwe kuko nitwe maboko y'igihugu tugakura umuganda twarangize ko tukaruha ubutumwa ariko cyane cyane hari n'ubundi buryo dukoresha tugahurira mu mikino tukidagadura ariko twamara kwidagadura tukaruha ubutumwa tubabwira ko bagomba kwirinda virus itera sida ndetse n'uwagira ikibazo agakoresha agakingirizo ibyo bigatuma urubyiruko rwacu rugira amakuru ubwo bukangurambaga rero turabukora hagati aho ubukangurambaga murabukora ariko aho ku kigo cy'urubyiruko ndetse n'ahandi hari aho nk'uwacitswe wenda byanze ko kwifata bikunda hari aho abonera udukingirizo ku buryo bworoshye cyangwa udukingirizo kutubona biracyari ikibazo udukingirizo sinavuga ko kubu kutubona bikiri ikibazo kuko yuganye aho ngaho mu cyumba cy'urubyiruko aho kwa muganga uwo muganga ushinzwe urubyiruko udukingirizo aratuguha ubundi ndetse waba utashoboye kuhagera ukabana tugura mu isantire ariko ku kigo cy'urubyiruko udukingirizo mu cyumba cy'urubyiruko umuganga aba dufite ku buryo niyo amaje kubigisha ashobora no kutubaha kugira ngo urubyiruko rubashe kwirinda n'utashoboye kwifata
akoresha agakingirizo. Murakoze cyane. Hari cyo mukanya na Estasi yarakomujeho kijyanye n'uko hagomba kubaho ubukangurambaga bwimbitse, ni nabyo umunyamabanga nshingabikorwa w'urwego rushinzwe imyigishirize y'abakozi bo mu rwego rw'ubuzima Dr. Patrick Ndimubanzi aherutse kuvuga ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya SIDA, aho yavuze ko leta yashyizeho serivisi zitandukanye zirimo ubujyanama, gupima n'ubukangurambaga. Asaba urubyiruko kwitabira ubwo bukangurambaga kuko bugiye kumara amezi atatu. Reka twumve uburyo yabivuze kuri uno munsi mpuzamahanga wo kurwanya virusi itera SIDA. Mu kanya turaza twakira abaduteze amatwi by'umwihariko urubyiruko. Niyo mpamvu rero muri urwo rwego mu Rwanda hose twatangije uyu munsi ubukangurambaga bw'amezi atatu bugamije guhuza imbaraga n'abafatanyabikorwa bose kugira ngo turwanye turandure SIDA. Kongera ingufu mu bukangurambaga hagamije kongera ubumenyi rusange ku cyorezo cya SIDA no gushishikariza abantu bose cyane cyane urubyiruko kwitabira serivisi zo kwipimisha virusi itera SIDA. Ni Patrick Ndimubanzi akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rushinzwe imyigishirize y'abakozi mu rwego rw'ubuzima. Reka tugaruke tujye ku baduteze amatwi mu butumwa bwatangiye kutugeraho mu guhereza kuri 073-55-1-72 ndetse no kuri 078-99-81-811 ni uguhamagara, ndetse Facebook na Twitter birafunguye, ni radio gasika kanya shingiro gasika kanya 107.7 ugashyira akadomo 5 ugasika kanya FM. Nawe ibitekerezo byawe turi bubyakire. Ndabona yohereje ubutumwa yitwa Murwanashyaka ati ni Murwanashyaka uherereye Ngondore. Impamvu urubyiruko ari rwo rukunda kwandura cyane nuko bitwaza ngo nta muntu uri bubabone, aturira bombo mwishashi abandi ngo aho SIDA iri ngo ngo hagera gute. Ubutumwa bwe burafatanye. Hanyuma wowe ubona ari iki cyakorwa kugira ngo ubwandu mu rubyiruko ubwa virusi itera SIDA bukumirwe, ndetse ni yewe n'abakeka ko baba baranduye virusi itera SIDA babe bagana uburyo bwo kwipimisha kugira ngo bamenye uko bahagaze, bamenye n'uko bitwara. Reka twakire n'abantu ku murongo wa telefone. Hello. Yego. Nige ni Vode ku mutego rwa Mbungo. Yego Vode. Ni mu kahe karere? Sa Gicumbi. Yego. Urubyiruko mpanga rwishora mu busambanyi nibukoreshe n'agakingiriza ukagwariramo indwara zituruka ku mibonano mpuzabitsina, bazajya bagira bagakoresha agakingirizo mu gihe byabananiye kwifata virusi itera SIDA ikagabanuka. Murakoze cyane. Namwe murakoze biza yewe. Murakoze cyane. Ndabona yagize ati nitwishimiye Iriya Nyagatoma bwisige impamvu batinya kwipimisha nuko banga kwishyira mu kato cyane, abakundana bateganya kubana ibyo kwipimisha babica ku ruhande nyabushingitwa turabakunda. Katwumve abandi mwaramutse neza. Na mahoro. Ninde tuvugana? Niyo nsaba uragana he? Mu murenge wa Rukoma mu karere ka Gicumbi. Yego, igitekerezo cyawe? Nagira ngo mumbarize. Nimba umuntu abaye yaranduye SIDA. Afata imiti. Agashaka umugore we azimba atayinanduye. Murakoze cyane, baragusubiza. Aza kugusubiza. Yagize ati njyewe mbona igituma abakobwa bashukwa nuko bakira amafaranga y'abasore, ntabwo yaba yayavunikiye ngo ayaguhe wowe n'umwishyura, ati natwe dukore rero dufite amaboko ni dorokasi w'iburera. Katwumve undi mwaramutse neza. Shingiro. Yego. Muraho neza. Manira gato Thomas Kamushenye Isonga. Yego, mu kahe karere? Karurindo. Yego. Impamvu urubyiruko rwandura rwose puridasi ntago zikibone kudukingirizo twarabuze tu. Niba tutugezeho nuko tubonera igihe kandi batuduhere kuri makeya. Turahenze cyane rwose ni ukuri. Tutubone batutugezeho rwose SIDA izacika burundu. Yego, urakoze cyane. Ndabona yageze ati murakoze rwose gitondo kiratuze Gilbert na Kona bure wacu rwose bagira igitondo cyiza. Urakoze cyane. Ndabona yageze ati Design akatonda mwaramutse busambanye biragoye ko bwacika kuko ngewe mbona bwaramaze kuba nk'umuco kandi ubuyobozi ntako utagira. Mwaramutse neza. Ishingiro ala. Yego. Ni Benjamin muracyari kumwe ni Beretse bari. Yego Benjamin. Ibintu by'ubusambanyi ni ibintu bitazacika pe. Kubera iki se? Yapfa gucika umuntu
ati nimba ubonye wenda n'urugero ngondanye n'umukobwa nakundana nawe ariko namukunda byanya by'urugwa rukundo nyine uho ruvuga ngo rw'imitima ibiri mutima nawe uciyemo kabiri nyine nakunda abakobwa babiri okay namara gukunda umukobwa nkamubwira ko njyewe dukundana pe mukunda ariko hari ikintu nganije ku mutima wanjye sibyo noneho cyakintu nganije nago nanjye wenda kwa muganga barambiye ati waranduye uzaba cyo kuba wakitwara gutya mu buzima sibyo nkabasha kuba nakiba nkavuga ati reka nangize n'abandi namenya ko ari wo muti uzabasha kuba wabinyize cyangwa wanyize igikomere mfite okay akundana n'umukobwa nimubwira amabanga yanjye yose nkamubeshya nimubwiza ukuri noneho akazagira nkamubwira ati asiseri baretse basi nagusaba akantu kamwe konyine ndabizi byanga byakundana nawubwira ati nimba utankunda pe gushaka kumakanira noneho nkaryamana nawe namara kuryamana nawe byanga byakunda n'insinzabura ikintu musigira muri ya ndwara cyane nabikora gutyo ibintu by'imyumvire imeze gutyo nagaragiza ahubwo se dikeneye abajyanama kandi abajyanama bakaba bafite udukingirizo twinshi bakajya bagabwa kwa muganga nimba koko bavuga ati kwirinda byakunaniye ubuzima bwanze kubukontorora genda kumujyanama umubwira ati ikibazo iki ngiki umujyanama ntabwo azakwima pe ariko ibintu by'imyumvire kugira amasoni kuvuga ni njye ntabwo nagenda ngo mwake cyangwa se ngo kurya bombonga ifuri ngo ntabwo bitaba ari byiza ni hahandi usanga umuntu wa muntu nyine n'ubundi ibyo bintu bitazapfa gucika neza bikeneye abaganga n'abajyanama kandi umuntu ugiye kwivuza kwa muganga nimba ari kuvuga ngo agiye kwisiramuza bagiye kumusiramura bakamenya ukuntu bamuha inama na bino bintu njye nkabyumvise abasore babiri kuvuga ngo nimba bagusiramuye ngo uryamanye n'umuntu ngo ntiwakandura ngo byanyaze ubu niyo wakomereka ngo ntabwo wakigira wandura ngo baba baraguhaye ubudahangarwa bukomeye cyane ndetse n'ibyo byiyumviro by'umuntu nabyo bigomba kuvaho abagerageze abayobozi badukuriye babashe kuba bavuga ati twite ku buzima bw'abaturage bacu u Rwanda ruzatera imbere mu bintu byose tubisigasire tuvuga ati nimba turakora iki n'iki ibintu by'ubwandu arakoze cyane reka tugaruke hano muri studio hanyuma duhe umwanya abatumirwa bacu bagira icyo bavuga ku bitekerezo n'ibibazo baduteze amatwi bagiye bagaragaza reka duhe umwanya na Stasia by'umwihariko akomoze ku kijyanye no kuba hari uwabajije ati se iyo umusore aramutse yaranduye virusi itera sida afata imiti neza atagiye kurushinga tuwabana ntago yamwanduza ndetse n'ikijyanye no kubanga udukingirizo muri ino minsi ntabwo abajene barimo baratubaka murakoze ababajije ibibazo nabo ndabashimiye kuko ni uburyo bwo kugira ngo ibyiyumviro byabo bigire igisubizo bibona ni ukuvuga ngo umuntu ubana na virusi itera sida ufata neza imiti bafite uburyo bapimwa nka rimwe mu mwaka bagapimirwa ubwandu buri mu maraso yabo uko bungana igipimo iyo kiri hasi kigaragara yuko virusi ari nkeya cyane mu maraso kuba ngo bafite amahirwe menshi yo kuba atakwanduza mugenzi we kuba ngo kandi iyo abantu bagiye kurushinga ubundi bagirwa inama ariko turabyemeza neza yuko abantu babana niyo baba bahuje ibisubizo byo kwandura bashobora kubyara abana bazima noneho ari umwe wanduye agahura n'undi utaranduye afata neza imiti rwose ndamubwira ndamumara impungenge yuko iyo mugenzi we afata neza imiti n'uwo nguwo babana akamufasha kujya bimwibutsa kuko akayinywa ashobora kutamwanduza mufite abantu babana se muri ubwo buryo bameze neza uyu munsi ku buryo umwe atanduje undi rwose turabafite benshi dukurikirana couple zirenga ijana muri serivisi babana badahuje ibisubizo batanduzanya kandi babyara abana bazima ni ukuvuga ngo icyo kirashoboka izo mpungenge na nizimuveho kubera ko bishoboka ahantu hose biragaragara noneho kubyerekeranye n'udukingirizo muri serivisi zo kwa muganga habamo udukingirizo ntago tugurishwa bashobora kutubona pe byoroshye hanyuma reka tugaruke ku rubyiruko Tresfor ni icyo uvuga ku byo abajene muhagarariye bagiye bagaragaza murakoze
nanje nabanza gushimira urubyiruko rwatanze ibitekerezo ndetse rukabaza n'ibibazo. Rero nkurikije uko bagiye batanga ibitekerezo, hari message nabaha. Message nabaha ya mbere iruta izindi ni kwifata. Kwifata bakumva ko bagomba kwihangana bakagira ubuzima bafite umurongo, ubuzima bafite icyerekezo. Kuko buri udafite icyerekezo, ufite icyerekezo ni ugukoresha. Ariko iyo ufite icyerekezo, wa wundi akaza nawe udafite icyerekezo wowe ubasha kumuyobora. Nkumva rero urubyiruko rwacu rukwiye kugira umuco wo kwihangana, rukifata, hanyuma rukagira icyerekezo, rukabasha kugira ubuzima, ubuzima butazima bwubaka igihugu. Ikindi cya kabiri nkurikije ibitekerezo batanze, ni uko bagomba gutinyuka. Burya abajyanama b'ubuzima baba bafite n'udukingirizo, bakabagana, baba bana hafi, bakabegera, bakabagisha inama, hanyuma kwifata byabananira bagakoresha agakingirizo. Kuko agakingirizo kakurinda hejuru ya 90, kuko sida yandurira cyane cyane mu maraso. Kugira ngo abashe kwirinda, abashe kugira icyerekezo mu buzima bwe, yubaka igihugu, ariko ntabwo wakubaka igihugu udafite ubuzima bwiza. Hanyuma tugana ku musozo, Anastasi, ni ubuhe butumwa muri rusange uha urubyiruko? Ubutumwa naho urubyiruko ni urwo kubashishikariza kumenya uko bahagaze, kumenya uko bahagaze, barangiza bagakurikiza amabwiriza bahawe na muganga. Kuvuga ngo kwipimisha byaranoroshye, ushobora kuza kwa muganga akaba yahabwa na teste yitwa Oraquick, ukagenda kipima cyangwa se agashyira mugenzi we watinye kwigaragaza kwa muganga ngo batambona nagiye kwipimisha. Igisubizo cye yabona harimo ubwandu, akaba yajya ku ivuriro bakamufasha ibikurikiyeho. Yasanga ari muzima kandi nabwo agasaba ubujyanama cyangwa nawe akamenya gukomeza kwirinda. Ikindi navuga ni cy'uko urubyiruko rwose rwagakwiye gusubira ku muco, nubwo iterambere rihari, babona ayo mashusho, ayo mafilime, izo porono bareba ku matelefone, ariko nibasubire ku muco, bibuke ko kirazira yagakwiye guhabwa agaciro. Kavuga ati niba bakurebye igitsure ahangaha ukamenya icyo bakubwira, kubera ko aho bajya batisubiyeho ntabwo ari heza. Urubyiruko ni rwo maboko yacu y'ejo hazaza. Ni ukuvuga ngo bagakwiye ubwabo kwibungabungira ubuzima kugira ngo ejo habo hazaza hazabe heza. Burakoze cyane. Uyu ni wo musozo w'ikiganiro Susuruka cy'uyu munsi. Twagarukaga ku ngingo yagiraga iti intabaza ku rubyiruko rukomeje kwandura virusi itera sida ku mubare munini, aho n'ubundi imibare igaragaza ko urubyiruko mu Rwanda ari rwo rurimo kwandura virusi itera sida cyane, kuko imibare ya RBC igaragaza ko urubyiruko ruri hagati y'imyaka 15-24 ari rwo rurimo kugenda rwandura cyane. Wumvishe rero kuri iki kiganiro ko nk'umujene ari aho kugira ngo wirinde virusi itera sida, wirinda ubusambanyi, wirinda n'ibindi bimeze nk'ibyo ngibyo byagukururira kujya mu busambanyi ukaba wakandura virusi itera sida. Reka dushimire cyane buri umwe wese wagize uruhare muri iki kiganiro, dushimire cyane urubyiruko twaganiriye, reka dushimire cyane kandi abatumirwa dufite hano muri studio, dushimire cyane Basesa Yose Transfer, umuhuzabikorwa w'inama y'urubyiruko mu karere ka Gicumbi. Mwakoze cyane kwitabira kino kiganiro. Murakoze cyane. Mwakoze cyane kandi Anastasia Kantarama, ashinzwe ubujyanama kugufasha abanduye virusi itera sida ku bitaro bya Byumba. Mwakoze cyane ku butumwa mwatuzaniye. Mwakoze cyane namwe kutwakira. Rwose mwakoze kugira uruhare muri iki kiganiro. Reka dushimire cyane kandi umunyamakuru mugenzi wanjye Twizayimana Anastasia Katonda, wakoze cyane kwa turi kumwe mu kiganiro. Wakoze cyane nawe kandi tunashimire n'abaduteze amatwi. Yego, ubwo nge nitwa Bizimana Desire, hanyuma ibiganiro bya Radio Ishingiro birakomeje. Ikiganiro Susuruka nakagaruka, mukomeze mugire ibihe byiza. Susuruka.